Mugabo ntusoza ubutumwa ntaneganwe ijambo kubera byose nk'umwana w'u Rwanda. Okay, noneho narangiza ndabasaba yuko mwibuka yuko uwo mugomba gutora ninde agomba gutorwa kangahe? 100%. Nibwo bwa mbere u Rwanda rugiye kwandika amateka ku isi. Umukandida wa FPR Inkotanyi, chairman w'umuryango wacu wa FPR Inkotanyi, agatorwa kangahe? Kangahe? 100%. Amajyaruguru n'amajyepfo barashaka nde? Iburasirazuba n'Iburengerazuba barashaka nde? Diaspora irashaka nde? Umujyi wa Kigali n'Abanyarwanda muri rusange twese turashaka nde? Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Mugasubiramo twumve. Mwigire hino, mwigire hino mwese, mwigire hino, mwigire hino, mwigire hino mwese. FPR oye! Demokarasi, amajyambere, oye oye oye! FPR, umuryango w'Abanyarwanda, kera kuza rurenge, maboko yacu azakorera u Rwanda we. Kaze FPR ure Uburasirazuba izakorera u Rwanda we, Uburengerazuba izakorera u Rwanda we, Amajyaruguru izakorera u Rwanda we, Amajyepfo yose izakorera u Rwanda we. FPR, FPR, umuryango w'Abanyarwanda waraniye kera kuza rurengera, maboko yacu azakorera u Rwanda we. Neza cyane, yitwa Supermanager Bad Boy Fine Boy. Umusaza, mbere na mbere, ku mashusho ya performance n'inyamateka, urumva gute? Urakoze cyane. Ni ibisanzwe kuri giye kubera ko n'ubundi nitwa Super. So gukora ibintu nka biriya cyangwa se guperforminga kuriya bintu bya ntabwo navuga ko ari ibintu bwa mbere mbikoze. Ariko i Kigali. Ariko n'ubundi i Kigali. I Kigali ni ubwa mbere. Akenshi koko nibyo, nkunda gutaramira mu bindi bihugu cyangwa se nk'uko mwabonye nkunda kujya mu bindi bihugu ariho bantuma, ariko ndishimye bwa mbere ko nkoze igitaramo noneho nkanagikora ari igitaramo ntakoreye kuvuga ngo nishyuwe cyangwa se ngo nishyuje. Ni igitaramo udakoze nk'akazi. Nk'akazi, ahubwo ni igitaramo nkoze ku rukundo rw'igihugu cyanjye, igitaramo cy'umuryango, igitaramo nkoze ntaramana n'abanyamuryango bacu, abanyamuryango wa FPR Inkotanyi, muri gahunda yo kwamamaza chairman w'umuryango wacu, Nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ndabishimira ko bari byitabiriye kandi nabonye ko koko bari bakeneye kuzambona kuri stage ndirimba. Cyane. Ibyo rero nabyo byanejeje kuko Abanyarwanda bajyaga bavuga bati: "Ese umwanya koko tumva bararirimba, ariko se azi no kuwenda kuwubyina, kuwukata imbere kuri Kuganira stage?" na audience. Kuganira na audience, kwereka audience ko ashobora kuririmba. Ariko nabiberetse, noneho mbaririmbira umugabo w'ibikorwa, indirimbo nziza cyane, kandi wabonye ko bose bayizi, bayibyina. Hari n'abantu bambajije ngo rwego rwo ngo campaign izenguruka ngiki nk'uko tu, ariko ngira ngo nabo babyiboneye aha ngaha. Cyane. Nk'uko tutakubona. Oya, buriya narakubwiye ngo imvura igwa mu gihe cyayo. Ngira ngo rero wabibonye kandi wabonye ko abantu bari benshi. Naho ibyo kumbaza ngo ndiyumva nte, ndiyumva neza cyane kuko nataramanaga n'abanyamuryango. Ariko ibyo kuvuga ngo ndiyumva neza kuko naririmbaga, ndirimba ko narabimenyereye, naririmbye za Tanzania, naririmbye za Uganda, naririmbye za ahantu henshi, za Angola, nagiye i Burundi, warabibonye. South Africa. Ahantu henshi. Ubwo rero icya mbere ndashimira abanyamuryango bose bari bitabiriye iki gikorwa cyo kwamamaza umukandida wacu, Nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ndashimira ko wabibonye ku mutima ko bakeye bategereje bwa bukwe. Ni umunsi gusa, ni umunsi ubura gusa, ariko ahasigaye ni ugutora ku gipfunsi. Kandi ndizera nk'uko nabivuze inshuro nyinshi, nabivuze ngira ngo guhera umwaka ushize, ndavuga ngo ubu nibwo bwa mbere u Rwanda rugiye kose udatoye Perezida Kagame, igira ngo ni nk'uko wavuga ngo uretse umucyo ugiye mu mwijima, kuko ibikorwa ko bihari. Se si ukuvuga ngo turavuga wenda tuvuga mu buryo bw'amagambo, ariko ibikorwa birahari, ntabwo ari ibikorwa birahari. Igihugu cyari kigiye kuzima, iki gihugu Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yarakizuye, akigira igihugu nanone cyari kigiye kuzima ku ikarita y'isi. Hari igihe cyageze n'Umunyarwanda agatinya kwita Umunyarwanda, ngira ngo urabizi. Ariko we nka we nk'umuntu w'intwari ushishoza ureba kure, yatubwiye ati: "Dufatanye, shikame twubake igihugu cyacu, kandi aba bose batuga bazatugarukira." Kandi koko urabibona. Aho bose ubona abantu igihugu cyacu bakirata, baza batugenderera, binvestinga iwacu, kuko twigije. Reka, iyo ubaye umugabo, niyo umuntu yakwanga abipfiranira mu mutima, nta kundi, kuko akwereka iteka ko agukunda, akabana nawe kuko abona ko hari icyo umurusha. Iteka iyo umuntu akuruta, nta bundi buryo, byanga bikunda ubana nawe. Utanesha uramujoyininga. Uramujoyininga byanga bikunda. No mu buzima busanzwe, iyo umuntu ureba ukavuga uti: "Uyu muntu ntacyo namutwara," niyo waba umwanga, jya urwango ujya urubika mu mutima, wowe umujoyininga, kuko n'ubundi ntacyo if you cannot fight me, join me, kuko n'ubundi ntacyo wagira ute umutwara. Iyo mpamvu mbivuze rero, mbivuze kubera iki? Ujya ubona ukuntu igihugu cyacu kimeze, hari n'ibihugu ubona wenda bitanezerwa n'ukuntu twabirenze mu gihe gito, bitigeze bihura n'ibibazo twahuye nabyo. Ariko ubu nta bundi buryo, ni uburyo bumwe bwonyine bwo kuvuga ngo ducuditse u Rwanda, twigira ku Rwanda, bibe bitubeshya, bibe bituryarya, bibe bidukunda cyangwa bitadukunda, ariko twe icyo tureba, turareba ngo bazi neza ko twabarenze, nta bundi buryo, bagomba kujya mu murongo wacu. Ubwo rero izo congratulation, izo felicitation, tuzishimira front line commander, Perezida Paul Kagame, kuko niwe ubiyoboye. Ubu commander nyine ni commander, niwe ubukomandinga byose ibyo dukora, kuko ngo umwere uvuye bukuru bira hose. Rero commander yatugenzemo cya mbere umutima wo gukunda igihugu, cya kabiri umutima wo kudasuzugurwa. Yigeze kuvuga ati: "Kwibohora kwa mbere ni ukwanga agasuzuguro." Cya kabiri, kumva ko tugomba kwigira, ntituzajya twirirwa tuvuga ngo ikindi, guha agaciro Umunyarwanda. Umunyarwanda yahawe agaciro. Ngira ngo uribuka hari igihe bano bakobwa baririmba, bano bakobwa n'abahungu bitwa ngo Ambassadors, bigeze gukora impanuka. Wabonye ukuntu habayeho rescue y'u Rwanda, ukuntu ijya kuba u Rwanda rubatumira, kubazana kugira ngo, wabonye igihe yigeze ku bibazo muri Libya, abana b'Abanyarwanda bigaga muri Libya, wabonye ukuntu wohereje indege zikajya kubaza. Zikajya kubazana. Biriya byose ni uguha agaciro umwana w'Umunyarwanda. Umuturage w'u Rwanda araremereye, umuturage w'u Rwanda ubuzima bwe ni ubuzima bukomeye. Urumva mu byo Perezida Paul Kagame yashyize imbere kunga Abanyarwanda. Abanyarwanda, urabona igihugu kimaze kwiyubaka kivuye ibuzimu, twarabanjije duca iki, yarabanjije aravuga ati: "Tubanze twiyumve ko turi Abanyarwanda." Apana kuvuga ngo urareba umuntu ngo ni mugufi, ngo ni muremure. Ibyo ni politiki z'abashaka kutugira gute, kuducanishamo, kuducishamo, kuducanisha, kutuzanamo amacakubiri kugira ngo tunanirwe gutera imbere, kutuzanamo. Ubu ngubu mu Rwanda nta muntu ushobora kukwimakaza ngo uva aha cyangwa se ngo uri uwo kwande. Bareba icyuya. Oya, wowe baravuga bati: "Ubushobozi bwawe nibyo twasabye, criteria dushaka nizi urazujuje," ukabona akazi. Mu gisirikare urabireba, polisi urabireba, mu kazi nk'aka turimo abana babonye, mu biro urabireba, mu bya social media tubamo aha ngaha, ntabwo tuzi ngo umuntu yavuye he, twe turareba uri Umunyarwanda. Ese criteria zisaba ibyo bintu ko ubikora urazujuje? Ntiwice amategeko y'igihugu. Buriya nigeze kukubwira, urabyibuka, yakubwira ibintu byose uzajya ukora, jya wirinda kwica. Noneho reka mbabwire n'irindi jambo abantu baryumve, Abanyarwanda: shaka amafaranga mu nzira zose, ariko wubaha amategeko y'igihugu. Iryo ni irindi mbageneye ry'uyu munsi. Wowe ushaka amafaranga mu nzira zose, ariko inzira zose ziba zitica ngo zitanyuranye n'amategeko y'igihugu. Urakoze cyane, ubundi uzabaho. Wabyumvise? Yego. Umugabo w'ibikorwa n'indirimbo imaze ukwezi isoko. Rero ntarajya ku mwuga w'ibikorwa, rero ibyo Perezida Kagame yakoze ni byinshi. Ahangaha sinabivuga umunsi wose, ugira ngo Ni imyaka. Ni imyaka. Igihugu cyarubatswe, ubumwe buraza, abiciwe abishe n'abiciwe bariyunga. Abanyarwanda bari hanze n'abari mu Rwanda bose baravuga bati: "Twacanishwagamo na mauvaise gouvernance," cyangwa se leta yari icyo gihe yaducanishagamo, ikakubwira ngo wowe nguva, ngo wowe ngo ureshyure kimwe, ibintu bitagira ngo nonsense. Kujya ubona umupira w'amaguru, uzareba abazungu, niyo waba ureba Ngolo Kante, bamuhaye ubwenegihugu bw'Ubufaransa, arakina ikipe y'igihugu y'Ubufaransa, ntibareba ngo nuwahe. Aranayoboye, ari kuri kare. Wabyumvise? Na nimugoroba yari yambaye kapitene. Cyane. Ntibareba ngo uruwahe, we barareba ufite ubushobozi. Ubushobozi bwawe. Muri Amerika barakubwira bati: "Urashaka kujya mu gisirikare cya Amerika, uri Umunyamurenge, urabishaka, ujuje criterias, jya mukorera igihugu." Niyo mpamvu Obama akiyobora. Wabyumvise? Niyo mpamvu Obama Bafashe yayobora. Umunyakenya, Umujaruwo wa Barack Obama, si Umujaruwo? Si Umujaruwo? Cyane. Bamubwiye bati: "Yobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika," kuko barareba Igihugu cya mbere. Barareba iki? Ubushobozi. Nibwo rero u Rwanda tugezeho, Umunyarwanda wese afite valeur, Umunyarwanda afite agaciro. Ndashimira front line commander nanone, Perezida Paul Kagame, kuba Umunyarwanda ubu yabaye idolari. Cyane. Njye umbaza, nurira indege buri gihe, urabizi, njye nurira indege, njye indege nzikora, njye nurira indege buri gihe. Nk'uko umuntu ava Biryogo ajya Gikondo. Umunyarwanda ni idolari. Umanuka ku kibuga cy'indege aho ari hose, uragenda umanuka ku kibuga cy'indege, niba umanutse ku kibuga cy'indege cya Kenneth Kaunda, urumva hariya Aho ni he? Zambia, abantu bakwakira batya. Niba umanutse, niba ugiye ukajya Johannesburg. Joburg, bakwakira batya, kureba gusa, kuko barabizi, bazi ko turi abantu barangwa n'ibintu bibiri: icya mbere discipline, icya kabiri gukunda akazi, kandi ako kazi katarimo amanyanga, kuko perezida yadutoje ibintu byose biri white. Ku murongo. Sweet. Ibintu bitarimo ibintu by'amanyanganyanga. Izo ni repetition cyangwa se ni. Ni ibintu muri munyarwanda wese azwiho, waba uri muri Amerika, waba uri Australia, waba uri muri Aziya. Ndanabasuhuza Abanyarwanda bose, kuko abafana banjye nibagiwe kubasuhuza, ariko reka mbasuhuze kuko barankunda cyane. Buri ku migabane yose: Canada, Amerika, Burayi, Aziya, za Katari, za Dubai, Saudi Arabia, Madagascar, hari abajya bampamagarayo, Tanzania, Kampala, Nairobi, Kenya, za Belgique, Kampala, Uganda, Nairobi, Dar es Salaam, abantu bose bana Abanyarwanda aho muri wese ndabahobeye. Imana ibahe umugisha, dukomeze twiyubakire u Rwanda twifuza. Ariko nanone ubu umuturage ku isonga. Umuturage ku isonga. Gutora ku itariki 15, Umunyarwanda uri mu Rwanda, wowe uzavuga uti: "Njyewe ndashaka gutora ku gipfunsi kugira ngo Perezida Paul Kagame yuzuze none amajwi angahe?" 100%. Angahe? 100%. N'abari hanze, wowe ujya utora uvuga uti: "Ubu ngubu turashaka gutora Perezida Kagame." Ninde muntu, usibye ibya politiki cyangwa se ibi bya bavuga ngo ni demokarasi, nubwo ngiye demokarasi z'abazungu nazemera neza, kuko ngiye iby'abazungu simbyemera, kuko ntushobora kumbwira ngo umuntu yubatse igihugu yakivanye from zero To hero. From to hero, igihugu aracyubatse kigeze aha, hanyuma ngo hakaza undi muntu, n'urugero ngo mvuye muri Suwede ngo ndacampaigninga. Nawe uracampaigninga se wakoze iki wowe? Reka, icyo ni ikibazo mwibaza buri gihe. Urumva? Kuko nk'ubu njyewe, ariko ngo ni iby'abazungu, reka ndeke kubivugaho cyane. Urumva karame karame. Asante sana kiongozi. Asante kiongozi, asante sana kiongozi. Umuntu from nowhere. Njye ntabwo mbyemera, kuko impamvu mba mvuga ni imwe: ntabwo ushobora guhangana uhanganire ahantu umuntu yubatse ikibuga yateguye, wowe ngo bagushyiremo politiki z'abazungu, ngo yumve ngo nanjye ngo ngiye gucampaigningana n'uriya muntu. Njye ndavuga ngo uwo muntu muhaye zero, n'abazamutora bakamushyigikira nabo mbahaye zero. Wabyumvise? Ushobora gutora umuntu utaragize icyo akorera abantu. Ubwo rero ibyo ni iki? Niho uriya ya muzungu wamubwiye akazima ibyo kubikubita. Abazungu barimo bakomoka. Urumva rero, niwe wazanye ziriya ntuza sound. Niwe sound ni zuriya muzungu, mubwira bigabanye. Urumva rero, nicyo nagira ngo nkubwire, ngo tumenye ko tumenye ukuri, turebe ibigaragara, tuce mu nzira isobanutse, tureke ibintu by'ibi. Oya, igihugu cyariyubatse, hasigaye yaratubwiye umukuru w'igihugu cyacu, Perezida wa Repubulika, ati indamukanyo nziza baravuga ngo ngira nkugire. Yaratugize, natwe reka tumugire. Hanyuma icyo wambazaga cy'indirimbo, umugabo w'ibikorwa. Narivuze, nari ntakirangiza, narivuze ni umugabo w'ibikorwa, n'indirimbo imaze ukwezi kuri YouTube channel yawe, abantu tuzi no kureba, imaze kurebwa n'100,000 birenga, abantu benshi. Uko wabonye abantu bayakira, niko wari utegereje ko bayakira, cyangwa watunga usanga bayizi gutya kuri ya level? Nari mbizi, kubera ko Abanyarwanda barasobanutse kandi bisobanutse, baba babishyigikiye. Nari mbizi rwose, kuko Abanyarwanda nabikubwiye ngo barasobanutse. Abanyarwanda bamenye ukuri, Abanyarwanda bamaze gusobanuka, Abanyarwanda bamaze kujijuka, ubu nta wabayobya. Abanyarwanda twaciye mu gihe kirekire kibi, ibyiza baba babireba, ibibi baba babireba. Wabyumvishije? Ibyo ukora byose, waba uhinga neza baravuga tura n'umuhinzi mwiza, waba worora neza bavuga tura n'umworozi mwiza, ucuruza neza bakureba ture, uririmba neza, ukora social media, uko Abanyarwanda bazi buri sector yose, usobanutsemo baba bamuzi n'ukora ibizima. Ubwo rero nta gihe ubu ngubu cyo ku biriya bya cya gihe byo kujya muri negativities, ibyo byararangiye. Negativity away. Wabyumvise? Abo ngabo nabo babirimo turababwira ngo ntibave ibuzimu bajye ibubi. Kuko iki gihugu gishingiye, cyubakiye ku kintu cyitwa ubumwe, cyubakiye ku kintu cyitwa Perezida wa Repubulika yaravuze ngo mureke dukore twikure mu bukene, ati intambara yo kwibohora kurwanya ubukene. Ati yararangiye, ubu hasigaye intambara y'iki? Yo kurwanya Ubukene, my dear. Ati dupambane rero, Umunyarwanda agira ubuzima bwiza. Iyo ugeze ahantu nk'aha ngaha ukabona abantu bakwishimiye, waba abakecuru, mbona unyura mu bakecuru ugenda ubasuhuza, bahobera, bafata umutungo, wiyumva ute? Binyereka ko mfite icyo mvuze kuri sosiyete nyarwanda, kandi ngomba gukomeza kwitwara neza kugira ngo mpabwe agaciro, kuko ukuyubaka biragora, ariko iyo urangaye wisenya mu masegonda.